ndagutangariza abakuru akubwira ngo hamya aho utuye hamya aho uturuka gira ubuhamya bwiza karitsiye gira ubuhamya bwiza mu kazi gira ubuhamya bwiza ukomoka haleluya alinde self arangije avuga ngo habuzeho gato uwo rero niwe wamamagaye uwo niwe wamfashe uwo niwe wanoranyije uwo niwe unkoresha iyi sahani utuma amamya kakanya gira ubuhamya ukorera gira ubuhamya usengera gira ubuhamya uturuka mu izina rya Yesu bari babantu babesha ngo Imana yavuze itavuze iyi minyuru yavugaga ni babandi batabasha guhinduka ni babafarisayo ni babasadukayi bica ibyo bazi bica amategeko bayazi bakica ubuhanuzi babuzi bakica ibyahanuwe babizi abo ngabo ni iminyururu Kimanuka official umuyoboro w'ivugabutumwa ryagutse binyuze mu ijambo ry'Imana mu ndirimbo nziza ziryoshye ubuhamya amafilime y'ivugabutumwa tukwibutsa gukanda subscribe like share ndetse na comment yes reka twenye tubasuhuze tubifurize ibi byiza mwese mukomeje kudukurikira aho muherereye mu mpande zitandukanye zigize iyi si yacu reka tubabwire ngo amahoro y'Imana akomeze abane namwe kandi imigisha Imana itanga yose ibasesekareho nge rero muri kumwe nitwa Ben tugarutse mu kiganiro cy'iyobokamana cyangwa se kuvuga ubutumwa bwiza bwa Kristo murebona rero turi kumwe n'umushyitsi ntago ari ubwambereje kuri kamera zacu musanzwe bumenyereye ariko birashoboka yuko bwa ubwambere umubonye reka tumwakire tumwinginga cyane abanza twibwira amazina ye papa karibu cyane witwa nde murakoze nitwa Abayisenga Samuel the evangelist ndo mukozi wa minijuru sengera mwitoroza ni tepo celebration mu gatenga isaha rero naje nka evangeliste kuko mfite message cyangwa se ubutumwa nje kubagezaho murakoze yego imana iguhe umugisha kandi tuguhaye ikaze kuri channel yacu imana yo mwijuru ikomeze iguhezagire hanyuma rero ntago turuze kujya muri byishika twinginge cyane udusengera imana kugira ngo tuzikore mu kiganiro imana iri kumwe natwe karibu cyane Mwami Imana turagushimye turaguhimbaje tugushimiye neza n'ukundo rwawe tugushimiye ko abanye natwe turinda tugageza isaha tukabazima wandinze urinda data nyiringabo imanuro urinda data Kimanuka TV ndetse n'umubano TV ndetse urinda data nyiringabo na Zakari nange urandinda wabanye natwe urinda n'abadukurikiye akakanya wabarinze kuba ari bazima nako turi bazima ndagushimiye rero ku bwa message wamaye yo kubwira abantu kugira ngo bahamye aho batuye cyangwa se aho bavuye kuko igihe kiraho turimo mu iminsi biragoye cyane ku bwo ubuhamya bw'abantu urasanga data dufite ubuhamya butari bwiza mu bantu rero naje kugira ngo mbwire ubwoko bwawe bubashe guhamya rero nshoboze kuvuga ibyo wamaye kuvuga n'abanyumva kakanya ubashoboze kumva no kumvira abamaze data nyiringabo kwica ubuhamya bwabo ubakosorera ubuhamya bwe buzima ndasenze ngo buri wese umushoboze kumva no kumvira kandi dushoboze kwihana aho twabashije kuyoba aho twabashije guteshuka ku nshingano zacu utugarure mu nzira ndasenze ngo wumve kandi wumve ubwoko bwawe nange unyumve uganze kandi utegeke wumve buri muntu wese ikifuza afite imbere yawe bisabye nize mu izina rya Yesu Kristo urakoze amen Amen, amen, amen. Tugaye kaza mu kiganiro kandi nawe dukurikiye wiyumve mikaze karibu karibu cyane. Papa amakuru y'imisa. Amakuru ni meza cyane. Turashima Imana. Urabona akavura kaguye ariko kahise. Bimeze neza kandi Imana ikomeje kubana natwe. Imana ikomeje kuturinda ubwo duherukana nabwo tuganira. Hari byagiye bihinduka, Imana yagiye bigenza neza. Ni ukuri turashima Imana ko yahabaye kandi ikabana natwe, ikabana n'abadukurikiye. Nabo turabashimira mu biganiro twagiranye nabonye barakurikiye kandi byagenze neza cyane n'isaha rero bongere batega amatwi babashe kumva ibyo tubabwira Imana yaduhaye kugira tubagezeho yego nibyo akavura no umugisha kandi tuba twagashimiye Imana kuko Imana yavuga iti mushime mu byiza no mu bibi kuko nta kibi ngambirira kugirira ubwoko bwanjye niki rero Imana yagushyize ku mutima no wewe utumwe n'iyi message utuzaniye uyu munsi iki Imana yashyize ku mutima message Imana yamaye cyangwa yashyize ku mutima wanjye ni ukugira ngo mbwire abantu ko bagomba kugira ubuhamya ubuhamya bagomba kugira mbere na mbere ni ubuhamya bw'ahantu umuntu atuye aho utuye aho wabaye se guhamya aho wabaye aho waturutse se bazi ubuhamya bwawe bazi imva n'imvano y'imibereho yawe mu kazi se bitewe n'ahantu wabaye cyangwa suri
Imana rero yampaye message kugira ngo mbwire abantu bagira ubuhamya bwiza, kuko tuza kuri kamera tujya ahantu hatandukanye ugasanga ubuhamya bwaho duturuka, aho twabaye, aho dukomoka, ugasanga nibimeze neza, ugasanga rero ivuga ubutumwa dukoza hanini irapfuye, cyangwa se ugasanga mu kazi ugiyemo bigenze nabi bitewe n'uko wabuze ubuhamya bwaho waturutse. Rero Bibiliya itwereka umuntu umwe wagize ubuhamya bita Pawulo, niwe naje kuganiraho n'ubwoko bw'Imana, naje kuganira nabo ku bijyanye n'umugabo bita Pawulo, ku buhamya bwiwe bwo buryo ki yajyanywe mu rukiko, ajyanwa i Roma, ajyanwa ahantu hatandukanye. Hari icyo yagiye yisobanura, byagiye bimugora cyane kwisobanura ahantu batamuzi, ariko ageze aho bamuzi abasha kwisobanura kandi bigenda neza. Niho tugiye kuganira, ariko ni ubuhamya aho umuntu agira ute, aho utuye, aho waturutse, abakuzi, guhamya ahantu bakuzi. Nka Samuel ngagenda ngahamya aho banzi navutse Kirehe, cyangwa ngahamya Kacyiru nabaye, cyangwa se Kagugu nabaye, cyangwa naho ndakakanya. Ubwo buhamya nibwo naje kugira ngo mbaganirize mu minota mikeya. Niyo message. Yego, reka twizere ko nawe uzakuduha ku bwawe, kuko bwa Pawulo nabwo ni byiza kuduha, ariko nawe ubwawe uze kugenda utuvangiramo kugira ngo turusheho kugenda dufashwa. Mu buhamya bwanjye ndabahaho simvuze ngiye kubutanga cyane, hari abankurikiye banzi, babanze barebe ubuhamya bwaho ndi cyangwa se aho nuruka. Hari bimwe mu byandanze, nk'uko nababwiye naranzwe n'ubuhamya bwiza, ndangwamo n'ububi. Ubwo ni ubuhamya bwanjye, ndi narafunzwe n'ibyo narabivuze, cyangwa se n'uzabikenera azabisaba nzabivugeho. Ubwo ni ubuhamya bwagiye bundanga buzwi butari bwiza. Iyi saha rero ndi kubwira umuntu ngo agire ubuhamya hatuye bwiza. Naje kuvuga ubwiza, sinaje kuvuga ububi, naje kuvuga ubwiza kugira ngo bifashe abantu. Reka dusome ijambo ry'Imana kugira byorohe. Reka turisome ijambo ry'Imana turebe icyo Pawulo yabivuzeho. Turebe icyo Pawulo yabivuzeho kugira tugire vuba. Bibiliya tubwira ibijyanye na Pawulo. Pawulo yaje gufatwa ku bw'ubutumwa bwiza, arajyanwa ahantu hatandukanye, agenda aburana, nibumva ikibazo cye neza, ariko byagombaga kuba ngombwa ko urubanza rwiwe rugera no kuri Festo na Agiripa. Noneho amaze kuhagera, hari amakuru yari yatanze mbere yaho yabanje kwisobanurira. Ageze ahantu bamuzi neza, Bibiliya iratubwira muri 26 mu byakozwe n'intumwa, haragira hati umurongo wa 24, Festo avuze ko asaze Pawulo agerageza kwemeza Agiripa. Festo yavuze ko Pawulo asaze. Uyu Pawulo ari kumwe na Festo mu rubanza rwa mbere rwabanje. Pawulo yarisobanuye, Festo yumva uburyo yisobanuyemo, ariko ageze imbere ya Agiripa, Pawulo yongeramo ingufu, kubera ko Agiripa yaraza amakuru yande ya Pawulo, yarazi ibyabaye kuri Pawulo. Aho hantu Pawulo yarageze hari ahantu yakoreye amadega menshi, hari ahantu yabaye atoteza ubwoko bw'Imana. Amaze kuhajya none hahagera ari guhamya Imana, bamuziza ko avuga Imana, ariko yibuka ko aho hantu yabaye atoteza ubwoko bw'Imana. None hahageze bamushinja kuvuga Imana. Ahageze Bibiliya tubwira ngo ndakiregura cyo, ngo Festo avuga ijwi rirenga ati, urasaze Pawulo, ubwenge bwawe bwinshi buragusajije. Pawulo aramusubiza ati, sinsaze nyakubaha Festo, ahubwo ayo magambo nyavuganye ukuri no kwitonda, ndetse n'umwami azi ibyo neza, kandi ndabimubwira nshize amanga, kuko nzi ko ari nacyo muri ibyo ayobewe, kuko bitakozwe rwihishwa. Kuko bitakozwe rwihishwa. Igihe yatotezaga ubwoko bw'Imana byakozwe ku mugaragaro. Abari inkuru avuga n'uburyo yatoteje Stefano, yari yicaye ngo impande y'imyenda ya Stefano igihe bamuteraga amabuye. Arangije yaje kwimikwa n'amavuta ya Stefano kubera ya myenda yari yicaye iruhande. Amavuta ya Stefano amugeraho, nawe ahinduka nk'umuntu uzakizwa. Ni ukuvuga ngo amavuta ya Stefano yagenze kuri Pawulo kugeza igihe nawe atoranyirijwe agakizwa. Ibi nubyibuka wivuge ko Petero ngo ku myenda yiwe ngo bakoragaho ngo bagakira. Yesu ashimwe. Tangije ariregura. Ageze imbere ya Agiripa ariregura, avuga inkuru neza nk'uko Agiripa yizi. Festo akogwa arangije biramutungura cyane, aravuga ati, Pawulo wiregura Giroma akiregura hehe? Kubera iki noneho yireguranyiza imbaraga zingana gutya? Pawulo arangije aramusubiza ngo utege amatwi mu byumve. Pawulo aramusubiza ati,
Paulo aramusubiza ati sinsazanya kuba Festo ahubwo aya magambo nyavuganye ukuri no kwitonda ndetse n'umwamazi ibyo neza kuko bitakoze guhishwa. Haleluya. None arangije 27 ngo ahita mubaza Agiripa ati mbese mwami Agiripa wemera ibyahanuwe? Haleluya. Mbese mwami Agiripa ubundi ibyahanuwe nk'umuntu twabanye nk'umuntu twareranye nk'umuntu twakuranye nk'umuntu twaturanye wemera ibyahanuwe? Yamakuru urayiyemera? Bya bindi byanditswe twasomaga turi abafarisayo turi abasadukayi urabyemera? Ese uwo Yesu mwabambye uramwibuka? Ndamwibuka. Uwo rero niwe wamamagaye, uwo niwe wamfashe, uwo niwe wanoranyije, uwo niwe unkoresha. Iyi saha niwe utuma mamya aka kanya. Haleluya. Aramuvuga, arangira amubwira ngo mbese mwami Agiripa wemera ibyahanuwe? Atarasubiza ngo ati nzi yuko ubyemera. Haleluya. Amen. Amaze kuvuga ngo nzi yuko ubyemera, ngo nuko nga Agiripa asubiza Pawulo ati ubuze hato ukanyemeza kuba umukirisitu. Arasiri aba aravuze ngo ubuzeho gato ukanyemeza njyewe Pawulo njyewe Agiripa njyewe Agiripa wowe Pawulo ubuzeho gato ukanyemeza kuba umukirisitu. Nubwo baje bakundegera habuzeho gato ngo njyewe ubwanjye njyewe uburanaho minduke umukirisitu. Arangije amusubiza ngo amina. Pawulo aramusubiza ati ndasaba Imana kugira ngo haba hato haba hanini uretse wowe wenyine ahubwo n'abanyumva uyu munsi bose bamere nkanjye. Arangije abanga usibye iyi minyururu. Iyi minyururu yavugaga ni babandi bamugwanyaga. Iyi minyururu yavugaga ni babandi batabasha guhinduka, ni babafarisayo, ni babasadukayi bica ibyo bazi, bica amategeko bayazi, bakica ubuhanuzi babuzi, bakica ibyahanuwe babizi. Abo ngabo ni iminyururu, abo niwe yise iminyururu. Arabanga usibye iyi minyururu, ariko abandi bose banyumva bamere nkanjye. Iyi saha rero nange ndagutangariza abakuru akubwira ngo hamya aho utuye, hamya aho uturuka, gira ubuhamya bwiza karitsiye, gira ubuhamya bwiza mu kazi, gira ubuhamya bwiza ukomoka. Haleluya. Arangije avuga ngo habuzeho gato ukanyemeza kuba umukristo. Nyine abanyumva uyu munsi bose bamere nkanjye gusibye iyi minyururu. Iyi minyururu rero bari ba bantu batabasha kumva ijambo ry'Imana bagica barize, bari ba bantu babeshya ngo Imana yavuze itavuze. Haleluya. Usibye iyi minyururu, Pawulo aravuga ngo iyi minyururu, iminyururu yavugaga ni babandi bica amategeko, babandi bica ijambo ry'Imana barizi, bakagira ubuhamya ukorera, gira ubuhamya usengera, gira ubuhamya uturuka mu izina rya Yesu. Haleluya. Ndagusabye agakanya, ndasenze kugira ngo Imana ibane nawe, Imana ibane nawe, Imana ikugirire neza, Imana ikurengere, Imana ibane nawe, igushoboze kugira ubuhamya bwiza aho utuye. Ureke kuba iminyururu, ahubwo uhinduke, uhindukire rwose umere nka Agiripa. Agiripa yavuga ngo ubuzeho gato ukanyemeza kuba umukristo. Impamvu yavuze ngo ubuzeho gato ni uko yari azi ko ari we baje kumuregera. Iyo avuga ngo umpinduye umukristo, yari kuba yemeje ko Pawulo nta cyaha afite, akaba agaragaje ko babandi ari abanyabyaha. Ariko avuga mu bwenge, aravanga ubuzeho gato. Amaze kuvuga mu bwenge, Pawulo nawe akoresha ubwenge aravanga usibye iminyururu. Haleluya. Bene data, narindi jambo nakuzaniye niri jambo rikubwira ngo ugire guhamya aho utuye, ugire guhamya aho uturuka, ugire guhamya aho ukorera, ugire guhamya mu kazi kawe. Nicyo nakwifuriza mwene data. Ariko Imana y'amahoro ibane nawe. Ubuhamya aho utuye bube buzima, aho uturuka bube buzima, aho ukorera bube buzima. Reka abantu bakubonaho ubuhamya buzima. Igiti kigaragazwa n'imbuto. Reka twere imbuto zikwiriye abihanye. Imana ibahe umugisha, Imana ibagire neza, Imana ibashoboze. Wowe urwaye, wowe ufite ikibazo, ikibazo wowe ufite cyose, gira ubuhamya buzima, hindukira wiyeze. Yosuwa 3:5 haravuga ngo wiyeze
kuko Uwiteka ejo azakora ibitangaza muri mwe. Reka wezwe, reka uhindukire, va mu byaha, va mu kibi, hindukira, hindukira. Wowe utaremera Yesu Kristo umwami n'umukiza, ndagusendaga kanya, mwizere, umva icyo Uwiteka akubwiye, aragusaba kwezwa kugira ngo ejo nk'iki gihe akore imirimo, akore ibitangaza ku buzima bwawe, hagira ibihinduka mu izina rya Yesu. Ndagutangariza abakora kugira ngo Imana iragukeneye, Imana iragushaka, hindukira, va mu byaha. Wowe ufite ubuhamya bubi, ndasendaga kanya, Imana iguhindurira ubuhamya, Imana iguhindurira ubuhamya. Aho wakosheje, ca bugufi wihane, usabe Imana imbabazi, ndetse niba hari n'uwo wahemukiye, umusabe imbabazi kugira ngo ubuhamya bwawe buhinduke buzima. Uhere aka kanya, ndagusabye kugira ngo unkurikiranye aka kanya, uhindukire, ukore ibyo Imana ishaka, uvuge ibyo Imana ishaka, ugende uko Imana ishaka. Imana iragukorera igitangaza, Imana iraguhindurira ubuzima. Icyo ukeneye urakibona. Haleluya! Niba wari urwaye waza gukira, ikibazo ufite kirakemuka, ariko Imana iragusabye kugira ubuhamya buzima. Iyo niyo mesaje nkuzaniye mu izina rya Yesu Kristo. Oh haleluya! Yari Samweli wari usenga, wari ukurikiye akanya, wari ukurikiye icano, wari ukurikiye amacano. Nasenze kugira ngo ubyumve. Ni Samweli wari usenga, mwari kumwe nawe. Amena. Telefone ni 0 7 23 43 32. 0 7 23 43 32. Wayihamagara ukeneye ubundi busobanuro, niyo nimero nkoresha. Nkaba mfite cano yitwa Minijuru. Wandika Minijuru ugakurikira ukamenya icyo Imana igushakaho. Reka dusenge. Imana Data, ndagushimiye ndaguhimbaje, ngushimiye ineza n'urukundo rwawe. Ndagushimiye kubw'abana bawe bankurikiranye aka kanya, bakurikiranye Data nyiringabo aya macano yose nunze kamera, ukagera mu macano atatu, ndetse n'abazakurikirana cano zose Data nyiringabo uzadukoreshaho. Ndasenze kugira ngo uhere aka kanya Mana nyiringabo aho umugisha, kandi uhereze umugisha aya macano yose anunze kamera mu izina rya Yesu Kristo. Ndagushimiye Data kumvishe gusenga kwanjye. Abana bawe Data uhaze kwifuza kwabo, abarwayi bakize, ababuze amafaranga yabahe, ababuze akazi ukabahe, abashomeri bahakazi, ababuze aho kuba ubishyurire. Mana utanga ibikenewe byose mu izina rya Yesu Kristo. Tanga ubuzima, tanga agaciro, tanga agakiza, tanga urubyaro. Buri muntu wese icyifuzo afite uhere aka kanya ugisubize nk'Imana, kandi ubuhamya bwabo uhinduke ubuzima mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu wakoze. Amina, amina. Imana ibane namwe, kandi Imana ihe umugisha, ihaze kwifuza kwanyu mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu. Amen.